Nzotanga soje. OK. Kapiteni Ruboneka warasoje. Ifi n'inkoko ah soje cyane cyane. Ari kwitonda baka arasoje. Harundi Ramadan na wasoje amasezerano warasoje. Abakinnyi benshi b'Abanyarwanda Gilbert yarongereye. Gilbert yongeye umwaka ushize. Yongeye umwaka ushize. Hari abandi Abanyarwanda bandi nabaye. Ubwo se undi Munyarwanda usigaye ukomeye utarasoza ahubwo mu bakina. Akrade agati mu kibuga. Abo ngabo Yunusu. Yunusu n'agarasoza. N'agarasoza. Ahubwo Placide arasoje. Prince arasoje. Yarongereye. Yari yongereye Prince nawe arasoje. Prince arasoje. Ubwo ni ukuvuga ngo mu Banyarwanda usigaye ninde ugifite amasezerano ni Placide na Yunusu na Yunusu na Petero. Petero barafinda. Na barafinda sibesh. Yunusu asoje amasezerano arasoje. Afina afite amasezerano. Arafite we nyine twabaga abaso abaki afite. Yunusu arasoje, Christian arasoje, Placide nyamara arasoje. Placide arasoje, Yannick arasoje, Mburinga Fitina arasoje, Ramadan arasoje, Irishad arasoje, na Prince arasoje. Ko gice kinini ese bundi muri aperi abanyarwanda bose basoje benshi muri aperi usoje amasezerano bakeneye urabona bamubura da uwo go nago yagenda bamubura guzwe n'ikipe barushuje buryo yo hanze siyo mu Rwanda icyo nicyo kimwe nge tujuru muri iyo myubakire ya ekipe ruka rwose nemera ko utabanje gutekereza ubundi ku ntego yawe ugiye kwibeshya yego ya peri ni yiheze zita ubundi yagumye kubiyi ahubwo icyo niyo wenda nicyo cyakabiri no baze ngiye nibaza ni ubwo uvuga uti icyambere cyagakwiye kuvuga uti ya peri irifuza iki umwaka utayaga kugira ngo menye ngo ufite ngamo nuwe mucyo nifuza yawo yawo urenuvera yawo nzana yego mpanza kutekereza intego yange muri ni iyi yango ndewe ufite ngano uwe intego ya peri sezita yagumye kubiyi no gutwara ibikombe byo mu Rwanda byayo byose byo mu Rwanda ntibyabura no kureba ko yagera mu matsi. Ushobora gutekereza Ligue des Champions mwaka utaha mwaka utaha udatwara igikombe. Siyo bibanza kunyura? Yego. Icya kabiri. Iya PFC igiye gukina imikino ya Sekafa. Ni Sekafa Kagame Cup urumva ibisobanuro byayo. Nkeka ko nka biriya byabaye mapinduzi kugera muri za demi-finale biba bifite logique. Kuri ya PFC. Kurando muzamahanga turi ya mbere bujya kenshi kafu yaranabyoroheje mukina hafi muri zone ni ibintu yabikinika akenshi muranahita aki turi ya kabiri iyimira remera nakasa mutwe ehe ako kasa mutwe rero ntago navuga ngo byanze bikunze ngomba kuyerimina ariko nakora ku buryo nakwishimira ku buryo ikinyuranyo kigabanuka mu buryo bushoboka ahandi kipe yireba mu maso ari na retour ubundi football ikadecide byaheza ko intego yagakwiye kuvuga ngo reka turebe ko twatsinda turi ya kabiri tujye mu matsinda ariko nitunavamo bigaragare ko twahanga kabisa parapoli byawe mu sezo yashize ariko iyi sezo ukavuga ati kabisa ngiye saka treveme nite guhangana ni ekipe cyo giye rero ubwo ngira bande bakwiye no kujya muri kuri izo ntego she cyangwa kuri iyo objectif apere yagakwiye kwiha numva ko byo she yatubwira biri reasonable abakwiye rero gufitingamo mu rwego kugira ngo iri she noneho ugifite ni jambo iri he pa raporo y'izo ntego rero ehe icyo mita nibaza cyakabiri abakwiye gufitingamo abo nsanzwe mfite abo nsanzwe mfite ni bande abashoboka kubona renovera amasezerano ni bande ari nawo mwari mugeze ubwo ni ukuvuga ngo paraporo y'izo ntego uratubwiye uti reka tubanze twibaze ubundi yagakwiye kuviza iki sezo 2024-2025 turakibonye uyu mwaka kuri izo ntego uvuga APR Football Club imbere mu gihugu
yatwaye igikombe cya championnat gusa ibindi bikombe bibiri yataniye irabibura igikombe cy'intwari burya na cyumuntu ashatse yajya kibara ko gisige kiringaruka mwaka n'igikombe cy'amahoro irakibura ku ruhando mpuzamahanga yarenze turu preliminaire isezererwa gushyira kibitego bitanu ariko na turu ya mbere byarayigoye ubwayo ya gadidika ariko yarayirenze yarenze turu preliminaire turu ya kabiri ugashaka kumbwira ngo yegereye turu preliminaire kuruta uko yegereye nabyo kuri njye sinabaye convinc kuko yarenze kundu nabyo sinabaye convinc ugice ushaka kumbwira ngo ani gihe urebye nabi wayigo n'ikimenyimenyi turu ya kabiri bahise banayirusha cyane intego yindi ya gatatu cyangwa ya kabiri wenda igendana nayo mu mikino mpuzamahanga ni imikino ya CECAFA ariko yo mbara nk'imyitozo nibyo ni Kagame Cup kitwara n'ishema hari kinini bivuze ku ikipe yo mu Rwanda ni nabwo bwa mbere kuva CECAFA nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi yabaho ikipe yo mu Rwanda imaze igihe kinini itayitwara icyo bisobanura nubwo ari imicuri itabaye ariko inshuro ya nyuma ikipe yo mu Rwanda twayise CECAFA Kagame Cup ni 2010 kuva 2010 kugeza 2024 na ikipe yo mu Rwanda iratwara CECAFA imyaka ibaye 14 so nabyo agize ikipe yitwara bya bari byiza cyane aho rero paraporo y'abatrete rero yari ifite wenda na mbere yuko tujya numubo yagiye kurekura kuko uravuze uti abo yakwifuza arubanza yabaguma nayo irasabwa kongera imbaraga hagana he rero ubwo rero nokuvuga ngo ngiye kugitse cyane mitavuga ati turi kumeza abo nsanzwe mfite nabahe abo nongera nabahe abo ndekura nabahe paraporo aziranego niho nongera kugaruka iyo ndeba kubazamu APR ifite Pavin Nzira n'umuzamu wavuga ko yabaye mwiza muri sezo sibyo ariko simona ko afite abasimbura bari kuri revoye habaye kuzana amaraso mashya ku basimbura byaba ari byiza umwe mu banyarwanda cyane cyane wenda nka visa mu banyarwanda bahamaga mu kibe y'igihugu umwe mu banyarwanda bahamaga mu kibe y'igihugu ushobora kuza byibuze usanzwe ukina no muri champion hari titirere mu gihugu hano ubwo wenda si bibi kuri uwo mukinyi se we kuko muzamurya kenshi rigana bwa nahinduka impamvu ekipe ikina championa igikombe cy'amahoro Kagame CECAFA igikombe cy'intwari super coupe nuko ari Thierry Frouget yabishatse ariko Petro kubona imikino myinshi Petro se niyabahagije nashaka undi wa gatatu bakaba babiri abanyarwanda babiri plus Pavel Nzira kubera iki Petro mfite impungenge buriya rukuntu umukinnyi Petro nabonye kuri njye mbona ari ukuntu umukinnyi Mantaruma abaho adakina kugira ngo umugarure nabyo bikaza kuba ikibazo kugira ngo nyira agaruke cyane cyane abana bacu si foru Mantaruma ariko ngize amahirwe nkabona undi muntu wakunda nawe ukazwa kuko gardien bakubiye ko gardien akora kuko gardien shehe kereko wenda APR igeze nko mu matsinda naho ubundi kipe zo mu Rwanda maximum muri sezo wenda hiyongiyemo Kagame Cup ni imikino 42 muri sezo ya sezo 42 ubwo niho ngiramo Kagame Cup wenda indi mikino nk'itandatu iraba 48 abazamu batatu niba bari benshi undi sawo abundi ka mwunganire wenda ngo tubizane neza Enzila we yagaragaje ko ari umuzamu ku rwego rwiza mu gihugu yego kandi ndumva ari umuzamu APR atandukana nawe no kurando nyafrika nago byaba ari ikibazo kumutwa nta kibazo ahubwo twari dukwiye kuba twakwibaza Petero kuwigeze kuba mu izamu rya APR kandi uri no mu marushano nkaya yose na Nzira arimo kujyamo kandi burumwa kwishimiye wanakomanze no kumu izamu ry'ikipe y'igihugu sibyo aho kuzana Nzira psychologically ntibyaguciye intege akanyama ko guhangana kagatakara so ese waburi umuzamu ukwiye gusunika Nzira kuko buryo umuzamu wese akenera umusunika nk'umukinnyi wese mu gihe muri APR utabonamo Petero ko yaba ari tayari kumva ko buryo ari n'umuzamu kubwira tire kocha uko byamera kose kamem ashobora kuba ari we muzamu wa mbere ngiyeje guhanga ariko sinje kuri benji sibyo ku buryo waba uri umuzamu babonamo ko nawe igikombe cy'amahoro ari cyawe
sibyo ku buryo waba uri umuzamu wabonamo ko igikombe cy'intwara ari wowe ugifata urukundo byo David arikubwira ariko noneho iyo watangiye kubona ukabona APR tomboye rwamagana ntibakugiriye n'icyizere biba byabaye ikindi so icyo nshaka kuvuga nuko n'ubuyobozi bwa APR bukeneye kureba umuzamu wa kabiri nka Petero bakavuga bati twabonye iyo nyama yarataka yo kudukeneye gushaka unduza ku Rwanda n'uyu nguri dufite ariko nago abayemo n'ikibazo cy'umutoza kumwima umwanya Juste Serena byo ko kwima umwanya urumva ibyo byose raporo ahantu yava yava cyane cyane mu batoza cyane cyane kwenda batoza b'abazamu hari amahirwe menshi ko bana komezanya na APR natwe gutinda kuri iyo sekteri yo mwizamu gusa twihute muri bamyugariro turabona ko mu APR afite babanzamo bakinaga abenshi basoje amasezerano ariko wenda si twanabaraga kuri iki kuko abenshi ari abanyarwanda bakinaga tukabaza uti kereka nabonye nko mu bitangazamakuru mu bihuha ni bihuha ko ntago ari abanyamakuru bakaze ariko ibihuha bivuga ko yisemari ishobora kuba yakwifuza Clement yakwifuza Yunusu ntago byatungurana kuko yego nabakinyi babiri bakinaga nabakinyi babiri mu ikipe y'igihugu igashaka kubaterura bombi nyine bombi Clement na Yunusu ariko kuri kipe ya APR reka tube tubaze wenda bagihari sinda bibona mu bitangazamakuru bikomeye ku buryo twabishingiraho bagihari APR defensivement ikeneye kongeramo imbaraga tuviza kuri za nego shehe yatubwiye deja tugira n'imvugo ku isi tuzi kugura n'umukire ntago byoroshye simbona ko Clement yafite amasezerano uvuge ngo APR yafa kurekura Clement ariwe projet ishingiyeho cyane yagenda ariko namangu ndi yaragiye Yaterwa n'ubushake bw'impande zombi. Naba anje naba. Ntabwo navuze ngo nibishoboka. Ariko navuze ngo ntibyoroshye. Biterwa n'impande zombi ko zibyumvikana. Kuko iyo gifite amasezerano. Umukinyi akenshi na kenshi iyo uri solicité bose agukeneye hagiye akongera ibyo ukeneye nabo baguhaye hari. Birashoboka. Mbona muri objectif ziremereye cyane kugumana Yunus na Clement ugashaka na wa wundi wabuze. Witwa Benjamin. Bya bifite valeur. Nuko ngo APR mbere na mbere ikeneye kugumana abo yari ifite muri axe ikanongeramo umunyamahanga ukomeye. Wa wundi wa Benjamin kina. Muri gahundi hari. Wa wundi wa Benjamin. Urwego rwa APR wenda na improvement. Yego. Kuko turimo kuvuga duti nta mpamvu yo kongera kubona bya bitandatu. Niba nari mfite Prince nari mfite na Rwabuhihi ni bamwe ba defense centrale bari hariya. Niba barangije n'amasezerano mbona nta mwanya banabonaga sibyo wa Liberio myanya ahubwo wabona ni mu Benjamin ariko bitandatu ni wabiriye ntago ntaga ndi kuri iyo mbona wabona ni mu Benjamin ushavuye ngo ni wabiriye ariko ni wowe mukinyi twanabonye iri ya match nanone sibyo ni wowe mukinyi wa Placide imyaka ine muri APR imikino cyangwa se nanye ni Placide nashaka kuko nawe afite ubushobozi bwa kina objective zihari si zo kumugora izo objective rega zararemye nawe ku giti no kugira ngo narebe ko nawe career yawe rega ni mutoya yakina kabisa icyo mvuga ikeneye kubona undi musimbura umudefenseur central ukomeye cyane uyu mudefenseur central umunyamahanga ubundi ugize aba defenseur central bane nibyo biba byumvikana ugize amahirwe muri scouting uri APR ukabona defenseur central mu mwana mutoya wo muri projet aza kuba uwa kane byaba ari byiza cyane abo ku mpande komanda ari chantier itoroshye ku mpande nkeneye mbona bakeneye ku uruhande rw'iburyo bashaka uburyo ba reshuffling cyangwa ba refreshing buriya service wa muhamashyi menshi cyane wari kapiteni wabo ku myaka nk'umunana twaye hari ahantu wenyine irindwi buriya hari igihe kiba kigeze burya ku ukora reshuffle kuko ombalenga ntarangije amasezerano byaterwa n'icyemezo cy'ubuyobozi ariko njye mbona bakeneye gushaka a modern right back muri no minsi ni ikintu gikenewe si ku ruhando nyafurika y'abantu bakina ni ikintu maze kubona ku ruhande rw'iburyo nakongera gupozisiona yo kapiteni agasubira mu mwanya we yego nako ibumoso sorry Claude akareba uburyo yasubira ku ruhande rw'ibumoso ariko buri ari Claude na Umborenga ubwo mbona Umborenga ubwo asanga ari we muzima kuruta samaho cyewe personally nashingira kuri Terry David yavuze ngo modern right back iniki tutabonye muri Umborenga
aho banza turaje ku isoko mpuzamahanga dushingiye kuri icyo kintu nta kundi dushingiye kuri icyo kintu kitwa modern right back ni cyo ritabonye ni mu isoko mpuzamahanga imbere nta bara urakoze kuri yo dushingiye kuri mod who is a modern right back abameza ati full back abameza ati ni umukinnyi udefende ariko contribute offensively sengane seka nama assist ni tego ni bintu byose niki dutegeje kumubona tutarabonamo kuri yaje ari gikomeye Niyo mamu na kisa kanu ka refreshing position kayi. Buriya bagize ibyago Apele. Apele yagize ibyago bikomeye. Frogini yaba nti ha chance fils nzotanga ngo kine. Buriya yari kumenya ngo uwa kabiri yaba meza ati. Niba turi ku questioninga ku wa mbere, wa kabiri we twamumenye se. Ariko yabonye amahirwe kumubona Zanzibar nuko yaje akabyirengagiza. Buriya ari nako gatiri gitwa ka iriya mikino yaza iriya mikino yatinge umukinyi udakina burya nabwo na Zanzibar umuntu yanashima Imana cyareko niwe ruko yagiye yavuga ati ni njuhari nzugomba kuzakina nikize kuko ni nawe waruhari namubonye muri champion abakina n'ikipe y'Etoile yaramaze n'igihe adakina champion itangira ahura n'umuhungu witwa Sunday Inanimate wo muri Espoir w'umunya Nigeria warebye iyo match ngoma nzotanga siwe warose ubanza baranamukuye ibyo ni ngombwa cyane siwe warose avamo yaramerewe nabiyenda yamerewe na wa mugani nti yakinye ngo tube twareba nuko ubwo ngira ngo kuri urwo ruhande umuntu yavuze ati APR ni byiza gukora upgrade ubwo turi kureba kuri za ntego turi kureba ibumoso umunyarwanda Claude ibumoso Claude namugarura hariya Christian namugarura hariya ariko sinakwifuza gushyira nanone en concurrence Christian na Claude Rimwe na rimwe niwa misemo kapiteni Christian ntabwo namupreferi sinakongera kubashira ako nkira ngo kuri APR byaba byiza umwe imwaye umwanya kigendera erega buriya no kunyungu z'ikipe y'igihugu hari uburyo tuba twibuza chance kuko Claude na Christian kubarizwa hano hamwe mufite imikino mike muri sezo hari igihe musanga muhomba abakinnyi kuko ndibaza Christian ari mu kibuga na Claude yahaguma nk'umutitireri cyangwa yahaguma bakaza undi mukinnyi nawe bakompeta Claude nahaguma nk'umutitireri ahubwo ngashaka dubulire we ushobora kubakira muri proje none se ko nanone ari cyakindi twanamuvuzeho kare ko ari impungenge ko amazi igihe kinini atakina sezo yose ari nayo mpamvu mu dubulire agomba kuba ari umukinnyi muto yose agiye gukora imvune burya imvunerega burya nayo ni indiscipline ku imvune nago turi wiba ariko nta ifite ariko birashoboka umukinnyi biranashoboka niyo mpamvu nabwira ndee aramutse agize imvune n'umukinnyi ubona amakarita menshi namushakira dubulire amakarita sa fait partie y'umudefense defense tawona amakarita bizazanga ari trailer ariko namushakira umudubulire kobera ko buriya groupe nanone kuri za ntego igoma kuba ifite cohesion mentale nanone nago uko umukinnyi mushya muri concurrence hari kintu ubona kikugora nawe w'umutoza buri kanya nta mpamvu yo kugira headache ndabanza neza sigara reka nicyo cyakishe mu Faransa Thierry Frosch nta mpamvu yo kugira ngo ugire headache umutoza ese ninde mbanza ninde mbanza no agomba kuba ari hari erezo bako ari na capitaine ariko si byiza ko niba mwe mbona ciriwe rahari hari kukureya kuko nuwo ngo Christian simbona ko atabona undi musimbo nimba mfite Mendy nkaba ngiye kugura Davis puruko pa ntabaguma na bombise bombi yari abakinnyi bakomeye sa departure joueurs internationaux muri concurrence muri club baravuga kumutoza bise baravuga igihe cyo nashaka kukubwira nyine ni kuba bafite ari babiri iyo headache ari gitwa twa ni nziza kumutoza nanone ya ikangwe n'urugero rworoshye buriya niba ari kintu azahura sezita Mikel Arteta n'ukujera zikengo byinsire ariko niyo mpamvu nyine kuri ho nivo nyene bisaba biravunanye ntamutoza wishimira ko warafite headache bono no bagira chance bakina byinshi kandi bakina byinshi FA Cup Carabao wa Champions League Champions bono byinshi naco nabonye muri Chris kwebwe nashaka undi muntu waburi kumena Claude yabo n'umuduburire koko ariko ahandi hantu mbona APR yawe ifite ikibazo tugeze muri Mediane twihuta ndabona ni minota muri Mediane APR ifite Tade nduba gifite amasezerano ifite Pichu aracyafite amasezerano irashida rasoje nubundi ntiyanakinaga nimo ndari ruboneka umwanya ruboneka box to box nariko nawe ubwo ni muri Mediane tubanze twibanze ari umwanya w'umusantineri très important muri récupération kuri récupération kuko izo ni hari Tade hari Pichu Pichu kwinge pichu z'umusantineri ubonde pichu uretse ko ni Ramazani z'umusantineri ni pichu z'umusantineri Ramazani we na mpamvu naze ko uretse ka ari gahunda yo kubaho umutoza ku mukinyi wawe ati ndi hano gukina niba yambonye ibi ndabikora yego
ariko buryo uri be uri back picture ntago ari mu recuperateur so rero umva ko ku isoko umva ko umukinya siganye typical ni Rwanga ni Rwanga eske Rwanga kuri za ntego twavuze na za match zigomba kubasha nabakinyo badakunda gusimbuzwa abazimero sisi sanga kenshi na kenshi bagira muri zone noya je préfère ko nabaza n'umutitire kuri Rwanga numero 6 warusha wagaraga ko yarusha Rwanga Rwanga kajaza mu Rwanga nari babiri kuko Rwanga nanubwo ndimo namubara muri projet Rwanga ubwuzanya numero 6 umurusha arashobaka w'umunyarwanda bwo wareba ku isoko niba ari uhari sinzi niba abanyarwanda turabazi niba ni Kazimiro ni sefu ubwo turareba kuri zanego APR twavuze zashoboka irumo aka equipe turemo ba sentinelle y'abanyarwanda simbona Jihad ava muri Clippers uri kuba aka equipe nanone urumva iyaza ko indi point yindi ninde none hazaza ariko double kwanza menye ko iyo bezu ihari nuko yanga iyo bezu irahari abaye umunyamahanga ubwo icyo mbavuga hari igihe usanga byabaho kumwe rero wa murekura kuko urumva Tadeo Rwanga tumvikane ntago ari umuntu wakubakira muri projet eshatu nanone ntago ari umuntu wagukira kuko nanone equipe ya APR kugira ngo izagere kuri izo ntego zose za buri mwaka ntago yawe irihindura equipe nukubaka equipe muri projet imyaka itatu ubwo wende icyo bimwe bwana kuri Rwanga ubona muravuga muti APR ikeneye umusantinere uri plus que Rwanga wakasa mutwe uva hanze n'imyaka mike kuri Rwanga capable yo gukina match nyinshi Fred Wari nago wamwasosia nawe bakimwe ndababa abanyarwanda Fred Wari yazari dubrire wa Rwanga nagarenze Rwanga nagarenze Rwanga Fred Wari ni ukinyi mwiza muri championnat yacu ukinyi mwiza muri championnat yacu ni umukinyi wajya muri group akagira icyo gufasha ariko ituvuge turi ku subiza ho handi twavugaga iyo ureba ya cyo giye umuzanye ushora kumuzana uvuga ati ngo nkomeze effective yange y'abanyarwanda sibyo nawe yigira muri wa wundi sa Petre possible box to box kapiteni Ruboneka hari wenda kadusubize mu mwanya we Picchu yarakoreshejwe Ramadan burano ku rundi ruhande ntago umukinnyi uri professionnel avuga ngo nyine uyu mwanya wonyine hari igihe uzakina nka box to box hari igihe uzakina muri yo place ko hari igihe na mugenzi wagira ikibazo ariko hari imyanya ubwo tuba twagiye tubashyiramo babasanzwe ba prefer iyi box to box ya APR ikeneye kongeramo imbaraga wenda no kubitwara Mediane le parti offensif imbere ba Shibubu nabandi shehe aho ngaho urabibona gute ku Rwanda rwawe ndaboro kwanza ngiye mbona harabo byanga bikunda yakwifuza no kugumana ari umukinyi wahindura umwanya witwa Ramazani ajya hari hagati ku giti cyanye ntabwo yigeza ndeseva igihe cyose mubona kina hari hagati ntabwo yigeza ndeseva n'umukinyi ukoze triangle offensif n'umukinyi ugenda ukura ufite ukoze triangle offensif wabonye uburyo yikwirwamo binatangaje uburyo akura muri nuzi nabonye bapinduzi mu nyino championnat yatweretse imbaraga zo kwiadapta e pinga muri aho no muri esprit d'équipe franchement para n'umukinyi mbona waha chance yo kuba muri equipe Ramazan plus Picchu ariko hari ya chantier nini APR ikoze saison yose chantier nini muri Mediane ntabwo ifite numero 10 nyuma y'umwataka Ba numero witi urumva ushobora kuvuga uti mfite Ruboneka mfite Ramazani mfite na Shaibu noneho ukaba wabona uburyo wenda wakongera imbaraga muri recuperation ariko noneho menere mvire numero 10 capable de tirer baro kinini nyuma y'umwataka kuri Dezembalo wo ma system wo macacari kabisa hariye kuri ya level ya Rui yego wa ufite Mediane y'abantu benshi kandi bazima babazimo no mu kibuga ba mediateur n'abantu api ifite chance nanone hakomeye ni ko bakinwa ku mpande mu mpande ni hariye pratiquement ku mpande birayisaba ko yagura ba winga babiri bakomeye kuri nge nta kintu kirimo ubwo ni wabona kintu kirimo yigure babiri gure bane kuko kubwira aya ntagura babiri kuri zane ese barafinda nahare Saint Jure quand même qui a tiré son épingle du jeu mais il est moyen ariko ku rundi ruhande barafinda se umukinnyi n'uko baretse gatoya ibisubiremo mu kinyarwanda hari igira ngo turi muri sititi twenyine mbabarire kuri njyewe n'umukinnyi ufite amasezerano birumvikana yego d'abord kuko waruvuze ngo nta kintu gihari ku mpande ufite amasezerano d'abord udakwiye kumuharira izereta ngo muri kure oya n'umukinnyi wafe waba ushobora kuba muri groupe yaragerageje ino sezo ku mikino imwe n'imwe yaragerageje ino sezo ku mikino imwe n'imwe ariko si umukinnyi waba consistent kuri match imwe ebyiri eshatu
ariye umukinyi ari wagiye na concurrence ifati ngiye mbona bakeneye umukinyi invalid sur ishobora kwanshina match ebyiri chatenye cyane iri sur ibone ikena kirongozi par exemple sire abakirongozi ubona kushwa kumubona buri munsi ubuzi ko buri match ari icu umuntu eh donc nuvuga ngo niba kirongozi niba mbona barafinda itutekeza no ruguri iburyo harinde baka oya ukirawe ibumoso hari apam mu Cameroon apa moyo yabaye flop ni mukuru wa flop kurekura oya giye njya ni mvune nyinshi ni mvune byamwemereye we ni numukinyi wahanarize ni numukinyi mwaganira apa muri rizret eh apa muri wa muri rizize mwabiganiraho ariko niba dukeneye kubona ekipi iri kuri zantego zimeze kuriya ukeneye byubuza ba wingabane babiri hano babiri hariya ariko niba babiri hano biburyo ntawe mbonamo kuri zantego baka ni chance ya kinyi muri APR ya Messi kuri atake ntagwamwe nguri kitirere muri APR n'umutoza w'igihugu niwe umuntu wa mbere yirukana no nguni na muhamagaye kuri atake urumva navuza abawinga batatu hey. Uri nge mbona abakena abawinga batatu kuri atake bakenera umwataka umwe imvure ataka ushobora gucharenginga Mbaoma cyane cyane ko bafite Taiba umwataka wabanzamo cyangwa umwataka w'umusimbu ushobora gucharenginga Mbaoma binabaye ngo akaba yabanzamo ibi yango akaba yanabanzamo ukongeraho umwana Taiba wabuye rero ubwo ngubwo she mu busisinguzo ukoze niba wakurikiye tugeze ku bakinnyi umunani ku giti cya uvuga uti bagakwiye kurekirita ba ekipe ya mbere babanzamo apana abasimbura ubwo nashyizemo abasimbura oya aperi ahantu hose zarekirita ino sezo ahantu hose aperi zarekirita ino tugeze ku bakinnyi umunani ubwo niba ari champions league ni urugero atari buze identity numva ngo baramutse ari abantu bize gahunda yabo neza kuko urabona sezo ufite ikipe yawe ikwereka icyubura n'icyo ukeneye niba ari abantu bakoze TD yabo kuri recruitment yose bazakora 95% kwijana bagomba kuza ari abatitireri Luka icyo kibazo bibaje ni cyiza kuko imana n'icyo she yavuze abakinnyi 12 byibuze she yavuga ati ubwo nanze kugenda nshyiramo abadubulire wagenda guvuga ariko uti none abakinnyi 8 baza binjira muri ekipe ya mbere kuko Luka ikibazo bibaje ni cyiza vraiment ni cyiza impamvu bitaneye impungenge kuba ari 8 sabiseze busayita yego ni nabakinnyi wakubakira muri projet 3 ziri imbere ubwo ni baba bamasezerano y'imyaka umwe imyaka ibiri kugira ngo byibuze uriya mwaka uzakurikiraho 25-26 wongereho mu umwe nanone aho wenda akabazo ka nyuma na ugenda ugabanya na kubaza ku busesenguzi bwiza wari mudukorera ntago hazamo niba umbwira uti ni nabakinnyi baza bajya muri projet igihe kirekire kitari munsi wenda yo kuza batangiriza leta ku mwaka umwe ikintu cya limit d'age cyo ntago cyazamo bien sûr bien sûr numva ko niba ndi gutekereza ku mukinyi waseze 3 ziri imbere kamewe nako naza n'umukinyi Prido 25 wa mugani wa kavukire naye nashara ira mikakati ya kavukire hari wenda muri Afrika twa 26-27 ya vrai pana ya ndi kuko ari gi 26 ivunjamo 36 ivunjamo ugakora scouting nziza kubyo umenya niyo myaka kugira ngo byuze impamvu nari ngarutseho bitangaza makuru byo muri Ghana mbona bishyira APR ba Bernard Morrison hari ama transfer ubona ukikanga Bernard Morrison ku myaka ye amakipe aciyemo aberakoya azamugana na David transfer ubona ukabona ukayitugira ndi discipline nyinshi nibindi n'ukinga APR ikeneye Bernard Morrison biragoye naye nahise mpari wabindura page bibigoye harakoze cyane rero shehe amakipe yacu tuba tugomba